ikagera ku mwataka direct cyangwa sigahita igera kuri numero 10 uba werimirinya abantu ku buryo kugera ku izamu rya adversaire byoroha urugero rworoshye cyane umwaka ushize apere yatozwaga no uwo bita Ben Musa mbere hari yatozwa uwo bita Adiri Adiri yo yabonaga wamufunze gutya kazu yafataga umuntu bita Neset akamuzana nta muntu bitekereza agahita amubwira ngo uzikeneye muzaniye yagiye aborokora match nyinshi akoze cyane uzikeneye inkuru uzaniye ura dribla ukreye utonku chaka icyo bita makosa menshi ikindi kuri ba Froje kugira ngo ubone ko ba Froje nabo ni ibibazo bikomeye cyane wa mugane Froje ikintu gikomeye kindejo nabonye nanose gikomeye kazo nibyo navuze kuba uru aho ngaho mbega uru aho ngaho umeze nka amazaretse ari aho ngaho yibereye aho ngaho ni gute barafinda iteka ari usimbura kandi amaze kugaragaza ko barafinda dahari se murabizi ko mwabonye ko barafinda dahari kazo cyari gende barafinda na uhari kazo bimaze gihe barafinda na uhari yasimbuye apamu ariko ntabarafinda ntapamu ruboneka ibintu yakinyejo ku munsi wejo kazo ngakoresha jambo ryiza ahubwo ruboneka tugiye kumwita rompwe donc tugiye kumwongerera akantu ka rompwe amagetero mu Rwanda ruboneka aragufesinga akakubona ko hari ntaguhabara ahubwo arekaraga subira inyuma abaki ruboneka ibintu akina nibyo jiboba kini minota 20 abagetero mu Rwanda muzabitegereze none aho ko numva ikibazo ari abakinnyo ku mutoza abakinnyo ndaza kubageraho niyo uri umutoza ukora iki iyo ubibona ku mukinyi arimo arakina ibintu bidasobanutse uramubwira hindura umubwira uburyo bwo gukina ukamubwira ngo niba akina baka akazungu yavuze ejo Kenisera avuze ngo baka akina agaruka inyuma ahunga urubuga rw'amahirwe uzabyitegereza uri umutoza ukora iki naye amashusho uri umutoza uramubwira niba byanze ukamukuramo ugashyiramo indi yerema afite umwana bita Dani afite agapeti bita Dani gapenetra kinjira muri sefaso azi umupira cyane nabonye Dani kuri match ya Musanze muri cya gikombe cy'ubutware Dana fata baraza gusanga ujira wingi jezgo ni chikazu niwa Vinicius adafata baragaruka baka garuka gukoriki niwa Vinicius ina Mbappeba adafata baragaruka barafinda garuka gukoriki niwa umuntu bita Milton Kalisa fata baro yinjira ashaka boxi niba twarabonye ejo cukuma ashaka box wowe savi urahindukira ugaruka gukora iki none se niba ugaruka amashami ni gute ukira savi mu kibuga kandi hari cukuma tubona ko cukuma ajya muri surface bise imyaka ibaye imyaka none se ariko se savi amazamo ariko icyo kintu nange navugaga kazu uzwe icyo kintu atavuze gitumye nibaza ugerageje abawinga bawe ni kuvuga ngo ugerageje abawinga bawe ugerageje apa muri mwe ugerageje barafinda rimwe kabiri gatatu kane gatanu gatandatu biranze why not to bring nga Dani on ufite wa mwana avuye muri mukura yitwa nde ufite Dani ufite kategaya ufite why not kuki utigeze ugerageza abantu nabo ngo byibuza twe twabona mu kibuga wala none ikibazo cy'umutoza nacyumvisha none nicyo nashaka kuvuga urumva ari gustikinga ko bakinye bamwe kandi afite abandi bakinye bamandi mahitamo bamwe kandi abakinye afite abakinye bashaka kuba bamufasha kubona ubundi buryo urumva hanyuma nibyo umuntu yagenda avuga ikindi gikomeye kuri Self Roger yakoze kinakomeye buriya kinaremereye abantu bagifashe nk'ikintu gisanzwe yavanza abakinnyi ba IPR mu mutwe kubahindurira imyanya uzi ko iriya squad twabonye shaka kuba ari bo bwa mbere bari bakenenye bari bakinnyi abangaba abangaba twari tu kandi tubona ko ari ikipe nziza yakabaye nabanza mu IPR ikipe nziza kazu urumva kazu noneho kuri IPR mu magambo makeya ntizimbye ndagira ngo mbahamirize kintu kintu nana nakivuza ariko si bwo bwa mbere ikipe yose ziguhagarara mu kibuga APR ntizapfa kuyitsinda ikipe yose ziguhagarara se Ramadan yaravunitse Ramadan arahari yarari kuri bande tushi ikipe yose ziguba duhe match kuri YouTube channel match bayiduhe ikipe yose ziguhagarara mu kibuga niba kuri nimero 10 byanze ko ari umuwinga mwiza why not atamu ufate ko aragahararo yaramuhararutswe none se wabisobanura gute Ramadan ni umuwinga mwiza turabizi kana afite ikibazo cy'abayumba kakanya kina ku ruhande umushyize ku 10 none uyu musura mwicaza gute se urumva seri ikipe gasogi yakinye iki kugira ngo umve uburyo Froje ari umuntu usanzwe gasogi iki nibyo bita kudegaja bafataga baro umudefenseri umuzamu bakadegaja bakayiha Pavel Pavel bakamubwira batakira baro Pavel akongera akayitanga akayiha Picu Picu akayishyira kwa Umborenga Umborenga akayisubiza Picu Picu akayiha Christian Christian akayisubiza Picu Picu akayisubiza Umborenga byari byabaye icyo bita agati uko bamugani ngo yandirimo ngo agatambaro k'umwana kari hehe ngako karahise nibyo Picu yikinaga ku munsi wejo shibobaraza nafi nta kintu na kimwe n'abandi batandukanye na makosa y'umutozo uzashobora kwandima ngo amenye ngo ikipe akenye block niba akoze block ndakora iki unlocking a game gute ndayifungura ndi bawo makinye iminota 90 ndagira ngo uhamirize neza ko Imana yo mu ijuru n'umuhamya ejo
nyunda kubivuga ikibuga nta shyamba ribamo ni kumwangaze ni kuri wasi buri busabireba ntahubwo ngo ari shyamba ngo umuntu arisha ngo abe yakubeshya ngo azigukina ngo ntazi gukina birebera hariya kuburyo na rwarutabura abiye bagahita avuga ngo uriya muntu numuso uriya muntu arashoboka nashoboye mbawumi mirongo minota 90 karangira ari zero nta kintu na kimwe twaba defenseur ba equipe ya Gasogi ufite uyu mwana Taiba ufite Bizimana nike kuri bande tushe akagira n'ikibazo cyo gupinga umukinyi ntamwe n'umwanya 90 rara ngo Taiba ngo nari kugakurikirana mu rapel bafite mu kamera afite mu Cameroon yavanye wase bapel yasinyishije ubundi sanda none se uwa dashaka ntawe umukinyi sanda ko tajyamo kandi twabonye ko babarafina nta kintu bafata twabonye ko babaka nta kintu bakora icyo ni ku ruhande rw'umutoza apele gushya kubijyanye n'umutoza twarabivuze mbere kazungura ibuka ngusomere message hano ngokuya ni hari abatoza abanyandi cyambwe ku muntu hari wa gadi yatoje muri Mazembe igihe gito gishoboka barahanagura ahantu hose yagiye anyura ikindi rega n'umuntu ugeze muri pension buri iyo leta igeze ane ivuga ngo abantu bajye muri pension uzi ikintu kiba cyabaye imbaraga z'umubirize bazashize ariko si z'umubiri gusa na hano ibitekerezo kapasite yo gutekereza yagenda gabanuka ibitekerezo byatangiye kugenda gabanuka kubera iki imitoreze ni bya bintu bya si bya kera kazungu iyo ubona abanyabura bibabwira ka muri nyoka zuba kambwira ngo jya ku ruhande suko muri nyoba tamuzi suko muri nyatari zina kazungu se nuko batamwemera ariko modern football igezweho ukagenda kura ntabwo ijyana nawe biramusiga biramusiga iyaho ni kubatoza mutoza ubwo apere gushya bemere babane nicyo bitumuravumba Thierry Froger uramutatuye birarangiye babane numuravumba babane nicyo bitumuravumba barahiye biyakira kazungu yabitubwiye neza panga pangua kazungu Thierry Froger ziratwo ntatandukana cyane kandi nkubwire mfite impungenge impamvu Froger hari byo agomba kubazwa basiri mfite impungenge ko ku mazina nkuko kuri ruboneka tugiye kongera akantu kuri Thierry Froger twongereho ziratwo Thierry Froger ziratwo impamvu uyu mutoza impamvu uyu mutoza kumucango adufite ishingiro kandi n'abantu babyumve ibyo tuvuga biba bifite ukuri jana ku ijana nuko wabigarutse muri mapinduzi kapu yakuyemo na Murande igikipe muri karitsiye akubitwa na Lyon Sports Super Cup. Coupe d'Europe akuwemo n'ikipe itari ku rwego rwa IPR. Gasogi. Ikipe ntoya cyane. Gasikipe ntoya isanzwe cyane. Icyo kintu gikomeye anta. Icyo bita Champions League. Kazu. Champions League apere herukaga gutsindwa umuba zamane. Mu yane magambo ibyo biri ku mutwe w'umuntu bita nde Froger. Ku bwa Froger apere yasuzuguwe cyane. Dushingiye kuri zo statistics. Kimwe na ziratwo. Yaheruka igihe cya ziratwo. Niyo mpamvu nanjye ndi kumwita ziratwo. Yasuzuguwe. Irasuzuguwe. Yatsinzwe hose. Aho rero. Mu cy'amahoro. Lyon Sports ntabwo yaherukaga kukunyagira. Ariyo mpamvu reba kuri kuvuga ngo reba bapanguriye amanota 18 ni kuri ziratwo. Kazungu. Lyon Sports ntiherukaga kukunyagira kunyagiye kubwe bitatu kubusa. Yego. Cyane rwose. Aho rero ni kuri uyu mutoza. Twigire ku bakinnyi. Ehe, ariko mbere yuko bajyaho no gusiramuna nta kinya wa mugani wa kuba docteur. Eh, icyo bita abanyamahanga be. Iryo jambo ryo rirakomeye. Ngiye kongera kubisubiramo. Abanyamahanga ahubwo. Ngiye kongera uko abantu basirimuka. Kera nyine n'imiryango ya za Tanzania na za Uganda imwe. Ahubwo basiramirwaga mu bitaro. Basiramirwaga bisanzwe. Bakabigenza bate? Bakabashyiraho imiti isanzwe. Oya wijya kure. Ngiye ubuganje. Ngo ngo umwana ugaragaza ko ari kinyanzi. Ugaragaza ko ari intwari. Ngo niho agaragarira aho ngaho. Ariko garukiraho waziri mbwira wabona wowe atari ikinya baguteye ikinya zo wasire arabizi se mu Rwanda hano ubuvuzi bwari bwarateye imbere twebwe waziri yakuriye mu mujyi kazo twebwe twakuriye twavukiye mu cyaro ibyo by'ikinya ntitubizi kazo n'umujyi se w'ikigali ahubwo hari ibyo ariko ariko nibyo Tanzania ho ni igitangaza Uruga tu abona umuntu mukuru udasiramwe. So niba duheruka muri Champions League tukavamo dutsinzwe bitandatu. Yego. Wa bakinye nibo tuzajya nayo nanone. Aba bakinye kurwamo na Gasogi. Ko nturi bumbwire ngo niba ukeneye kwambuka ngo uje muri hari igihe bigusaba penalty. Simba 2-3 yakuyemo za Mariki kuri penalty. Kugira ngo uje mu matsinda bwa mbere. Juma Kasogi azikuramo. None umuto umuzamu utakwambutsa apeli mu gikombe cy'amahoro kuri Gasogi. Ya kwambutsa apele ajyana mu matsinda ari message hano mbonye sinzi ko murimo kunyumva neza abakinnyi dufite mwebwe muri apele tubuyapele sibo tugiye kugaruka se kazu ntidukwiriye guhera kuri zero tugura abakinnyi bashya se zita sibo tugiye kugaruka niba abakinnyi batakuramo Gasogi bazajya mu matsinda abo bakinnyi niba tugiye kumurandege
Murandege yarakubisigira irya. Niba tugiye kugaruka. Yaranyeganyeje Murandege. Mu matsinda ka Champions. Nakunze gukoresha ijambo muri Apple kiri irikugura ijambo nyina abantu benshi. Twabonaga ko Pavel inzira muzamukomeye. Batishimi. Ariko wendesha kwa akomeye mu bo bakine na bo. Basiri, batishimi abantu bavuga ngo twakoreshaga ijambo biti bitabaza. Turavuga reka turi kureho. Ariko twakundaga kuvuga ko Apple yahiye abantu ntibabyumve. Kuko sinshaka ko abantu baza guheranwa n'inguni ivuga ngo Ziratko cyangwa uyu mutoza Froge Froge kubera iki ikipe igirwa na bimwe mu bice bitatu ari bya Froge akaba ni ari ibintu bitatu bigirira ikipe ubundi mu busanzwe ari igice cy'administration icyo ni kimwe n'igice cya fan base hakaba n'igice cy'abantu baba kuri tapi vera abakinnyi abatoza kandi abakinnyi n'abatoza buri wese abafite ibyi wagomba gutanga ko buri wese abafite contract kazunga bikomojeho ndagira ngo nguhamirize neza mbivuze nemenye ibi bintu ni ninza kujya kure muze kungarura ndakugarura umuntu bita Shibob ararusha muhajiri gukina ku 10 tubwizanye kuri umuntu bita Shibob bashako aho tuhagaza kuko ikintu kiri buza kukwereka umuntu ushoboye turajya muri statistique bitujya handi kipabuka dakinye mikino myinshi oye byo sinshaka kubimenya ibyo urashaka gupimira muri mica kimwe iyo yakinnye Shibob na muhajiri ninde mwiza nafata muhajiri ngiye muhajiri kazo wafata ndewe ko apere yagura muhajiri se aha nago ushaka kuturagereranya nino ndashaka kore ku buryo apere yaguza abanyamahanga batari ku rwego rwa APR sukugereranya sukuba ngo apere agomba kugura muhajiri Shibob ararushwa na muhajiri ku 10 ararushwa n'umuntu bita Maripangu wa Gasogi wagiye imibare y'ira bivuga ararushwa n'umuntu bita Ruvumbu wagiye imibare y'ira bivuga abo sabana batatu n'ukuvuga ngo APR ntibigomba gutunga nimero disuri inyuma yaba ibigomba gutunga nimero disuri imbere yaba urusha bose mu Rwanda cyane ko uwo nimero icumi inyuma ni na uhembwa menshi ni newe niwe ikipe ngenderaho ibaza ko Shibob ahembwa ibihumbi hagati ya 5 na 6 akaba yarushijwe performance n'umwana bita Kimuhembwe 1350 uvuye deuxième division. Muyane magambo icyo shase kubabwira iki kuri Shibob abantu babyumve cyane. Shibob nta assist. Shibob nta bitego. Muri championnat ushobora kuba afite nk'igitego kimwe niba atari bibiri arabifite. Niba nka bibiri. Assist ushobora gusanga afite nk'ibiri. Bibiri arabifite yatsinze Sunrise na Police. Uri umunyamahanga. Yatanze amanota 6 rwose yiso ishampiyona. Uri umunyamahanga. Ukaba udafite ibyo ngibyo. APR yarahiye. Ibi ndabivuga nemenye. Shibob ahura ubutumwa bukugereho. Who deserving akubura umurapere kubura umunyamahanga uri muri championnat Rwanda. APR arahiye. Tuve kuri aho ngaho. Twagiye kuri nimero 6. Rwanda Tadeo. Injiniye. Wowe si muvuga kuko aho gushya barahiye kuko no nimero 6 wicara kuri bande tushe so no mukinyi. Kuri match nkingi iremereye. Kuri Grand uri ndugumutindaho. Abamu guzara habarizwa se? Tufate picu tureke kujya kuri. Agunja kuri wavuye muri Kiyovu Pichu muri equipe nationale y'Abarundi arakina n'umusimbura sumusimbura cyane cyo kuri 3 ndandagereje CN 3 sinzi cyo cyabaye ariko n'umusimbura kuri 3 n'umusimbura muri Mediane n'ukuvuga ngo APR ntiyagombaga kuzana umusimbura Pichu ndagira ngo ngwamirize ngo Pichu na safe twikoresha kanama banyarwanda banyarwanda akazi usibye abantu bafite imirimo isaba yo kuba bakosantere bikabije abandi mu ntize ibitekerezo byanyu gatoya urimo uratekereza Champions League urimo uratekereza kuba ikipe ikomeye y'ubukombe urimo uratekereza kuba ikipe y'ikigugu buri muntu wese urigiye kugutsinda no kugukorohereza ita abishobora locally bivuga ngo ibyo bintu AS Kigali yakoze ibisubiramo burari ikintu kiri repetitive mujye mu gitinyo ruvuyana nshobora kugukubita urushyi ugata wiruka ukavuga ngo ugata bagutabara oya ukavuga ngo kugira ngo nkareke ko ndi umugabo nushyira mu rwa kabiri ndagushyira mikofe umugabo akora reaction sinshaka kwigisha abantu kurwa ndashaka kuvuga ngo nguteye urushyi rwa mbere nkagushyira mu rwa kabiri nkagushyira mu rwa gatatu udashobora kunyishyura ndavuga ngo turi kurwana uri muri Febrez ugomba kwemera kuri umunyantege nke birarangira mwisha APR ninde utabona ko ku Magrarand iri week gasogera igira kugutsindika gutsinda rera bigira ikagutera cyovera bigira ikagutera asigara bigira ikagutera police bigira ikagutera none se uzirata ko nkuko kwizera amaze kubivuga watsinze marine uzirata ko watsinze
Etoile uzirata ko watsinze Etense uzirata ko watsinze Sunrise ibyo se urumva nugera ku rwego mpuzamahanga ko njya Paris nshaka kwirebera Nyarugenge yizi ibintu byo gutwara championa sinjye nshaka kubinanje mu mato kwibyo nibyo umuntu urebya APR 2012 sinjye nshaka umuntu umbira APR ariko aho ngaho wishaka igomba kugira yatwaye championa yego ariko yitwarite ari naho have intege nke mu Champions League yitwarite convenka nabwo niso match ngubwira nyine idatsinda ikagendikisha mu dukipe tuto ikatugarika abantu bati ntiratsindwa bati biki ariko ayitera za monastery zikayishyiramo ibitego adira yakoze match 50 turavuga tuti ikipe ni igitangaza Champions League baragarika foke abantu babwizanye ukuri ibintu mbabwira mureke kubiseka bago bisekeje birababaje people should think twice ikipe nabwo ipimirwa kuri Sunrise ikipe nabwo ipimirwa kuri Marine those are small teams dore mwe ka pe yumuntu abayiseri buryo bikoreka ko ifite ikibazo ejo ribuka ikintu mwaganira muzi statistique ntabwo cyemeje jambo muzi statistique zo kwa pe ikoze match eshatu idatsinda igitego two match consecutive tubyirukiranya ibe ni match ya Bugesera ni match ya Gasogi ni match za Gasogi byo yes match ya Gasogi ya mbere mu gikombe cy'amahoro match ya Champions match ya Gasogi muri retu ndateramiza idatsinda igitego and we call it a crisis abantu bati aperi ntago bimeze ne ati ni ibintu bisanzwe ro habakantu gatoya wenda bizageraho bigende ibyo wenda byanashira nkuko seri yabivuza amanota narimo n'ikirarane niyo bagitsinda na bakagenda bagatwara champion astiri njya mu nda fandere shari ndabizi hari n'abantu banavuga bati buriya nuko mutemeranye n'ubuzi bwa AP njye nkunda Fandeli Charles ndabivuga ko nta so nibinteye kuko ni umuntu tuganira kandi azi position yanjye uko numva umupira nuko ngutekereza ikindi sindi no kubivuga ngo mwigureho kuko njye nta ndege ya AP nari nurira niyo mpamvu kuri icyo kintu mba ndi clean kuri iyo ngingo ntabwo ndi mu banyamakuru avuga ngo AP ngo ndabashe bakabaye kwigura ku ndege sinshaka kwigura ku kintu cyari cyo nta n'amafaranga ya AP nzi hato atazajya nugira ngo wenda ngo nukwikasa ngo pour dire que ngo hari ikintu runaka uyishaka ntacyo njye mvuga n'umutima ukeye nabo barabizi icyo ushaka kuvuga ni iki ngiki afande niba ba bantu bajya kugezaho amakuru bayakugezaho baguhe buno butumwa ntashobora kugwarira marana yiyo subiza aperi igitinyiro yahoranye saba ubuyobozi bukuru bw'ingabo z'igihugu baguha amafaranga ahagije gura kalite mpora mbigarukaho wigura amaprofile afande saba amafaranga mu nzego z'ubuyobozi bw'igisirikare nkuru ugura abakinnyi bakomeye iyi kipe ya APR irasanzwe niba ukina match eshatu udashobora gutsinda igitego kuri izi kipe zisanzwe z'inyarugenge ntiwabikora muri Champions League mureke gukomeza kwisebya mushora ikipe mu barabu bazayigarika rimwe izari ry'umunani piramide yashyizemo bitandatu ndakubwiza ukora ari mamelodi yabariya ba Williams mwabonye ejo bundi bano bana babonye Afurika y'Epfo bariya bavuga ikizu babibuza zanywe walayi ndakubwiza ukuri mbabona muri South Africa bagushyiramo umunani iyi kipe yaraguye ntikomeye mujye mubwiza abantu ukuri ikipe ntigifite karite nigura abakinnyi that's what we call a crisis by'abantu banga kuvuga by'abantu banga kubwizanya ukuri ibikombe bitandatu APR yatangiye igomba gukina muri sezo isigaye mu gikombe kimwe well ushaka kubatira ubwaju igikombe cya shampiyona bagisema ingufu ntibaratsindwa yesimba ihakana nibyo ariko bwo ikipe ikomeye izajya kuguserukira ku ruhando nyafurika uyipimira roka uko yitwara dusubire muri iyo shampiyona muvuga ngo APR iyoboye imita aratsindwa yatsindwa ariko se aho niho nagira ngo tujye yatsinze bande ikipe bita APR Football Club abo yatsinze ni bande nyine nk'uko wabyibazaga APR yatsinze Musanze muri match 5-0 kare dufate match 5 yatsinze Police kimwe kubusa uyu ni umukino uri kurusha wavuga ngo amanota kabisa kuyabona kwari kwiyuhakuye batsinda Musanze wayisanze mu rugo 3-1 iyi ni win idashidikanywaho batsinda Marine 5-2 ntawe udatsinda Marine icyo iyo nta nkuru irimo Marine itsindwa n'amakipe nayo n'ikimenyimenyi nayo iri mu makipe ari hafi ya relegasi aya match APR na Marine ntimpamvu yo kwisesengura cyane ntabwo yisesengura kuko kuva Marine yabaho ntigeze itsinda APR mu mukino wa champion
iyo ntago tuyibara. Aperitsinda Sunrise iyo ntago wagira breaking news. Sibyo? Aperinganya na Bugesera 0-0. Bugesera. Eka ngwereke gato nubwo tuvuga ngo Aperi muri championnat ntiratsindwa nibyo, ariko tunarebye andi ma championnat Jurune bagezeho na Jurune Aperi igezeho. Aperi maze gukina imikino 22 ifite amanota 46. Sibi 22 maze gukina. Yego. Urebye dufashe hafi muri Tanzania bageze ku 16. Yanga imaze gukina imikino 16 ifite amanota 39. Uga kubwabyo nubwo tuvuga ngo Aperi ihagaze neza muri championnat Rwanda, ntabwo ari ikintu cyo kuvuga ngo ni ikintu cyiza gikomeye cyane kuri Aperi kubera kubura amanota ifite. Ubwabyo ni make mu kintu imaze gukina. Turetse Ibere nkunganiye, tureke na match yanganyije wenda runaka, dufate icyo bita amagrand rendezvous niyo nashaka kwitsa. Wowe ntubashe gutsinda Rayon Sports muri championnat Fazari, twashe gutsinda Kiyovu Fazari, twashe gutsinda Esi Kigali Fazari. Reka mfatishe eshatu usobanure impamvu yazo. Iyo mvuze rero nuko yari yo kipe yari yamaze kugutsinda match eshatu zikurikiranya, therefore ukeneye gukora reaction ukayitsinda muri championnat niba ukomeye. Byarakunaniye mwaranganyije AS Kigali kukinyizanyemo, ni kipe yari yaraguye yari iri mu makipe yari mu zone ya relegation muri Fazari. Ni kipe yari imaze gutsinda Aperi muri sezo zari zabandi gifite ba Haruna na ba Save, ibatsinda ibatwara igikombe cy'amahoro, ibatwara za Super Cup. Bivuga ngo wagombaga gukora reaction, ni match wo wateguranye imbaraga kubizwe iyo kipe kugora wananiwe kwitsinda. Iya gatatu kukinzanye Kiyovu, Kiyovu ni ikipe yari imaze sezo ebyiri ihatana na Aperi ku gikombe, yajyaga itsinda Aperi muri Fazari turu bari guhatanira igikombe, bikasobanura ahandi wenda Aperi ikagenda ikagitwara, ariko ikipe ya Kiyovu yabagoye. Urahuye na Kiyovu nanewe kuyitsinda. Aperi niyo duheraho. Ikibazo kimwe mbabaza mwese, ni ya ntare yahigaga yahijanja. Reka tubanze twibukiranye ko Aperi imaze imyaka 7 idatwara igikombe cy'amahoro. 7 consecutive good years without winning a trophy muri Peace Cup. Birabanza reka kubwira ngo nibigeze ahantu ikina n'amakipe ari ibinyine by'amanoka out match imwe cyangwa bigira ibyo gukuranwamo, intege nke zayo ziragaragara. Buri kintu cyabasize imwe kikabasize ya kabiri, iyo bibaye gatatu kane gatanu gatandatu karindwi uba ufite intege nke muri icyo kintu. Ingero zoshye zakabaye zibatwenda icyo gikombe kirayigora, ariko ibindi wenda byo irabikina ikabitwara. Super Coupe aho igarukiye ebyiri ziheruka zose yazitsindiweho, imwe na Rayon Sports bitatu ku busa, indi na AS Kigali kimwe ku busa. Ndabanza nkubwira ko izo Super Coupe ijya kuzikina yabanje no kugera kuri finale y'igikombe cy'amahoro. Umwaka wabanjije AS Kigali yakasa yatsinze Aperi kuri finale y'igikombe cy'amahoro, iragaruka itsinda kuri Super Coupe. Rayon Sports umwaka ushize yatsinze Aperi kuri finale y'igikombe cy'amahoro, iragaruka itsinda muri Super Coupe. Ndi mu bihe bya vuba ruvuyanga ni mugoro wambwira ati rugaje n'usubire mu bintu bya Jimika tete bya birika ndivuba. Ndafata iminsi ya vuba pe vuba. Noneho ushaka kuvuga uti wenda ibyo ati bibaho ati nta kipe idatsindwa. Ibindi bikombe bitari ibyo Aperi yitabiriye, igikombe cy'ubutwari ejo bundi bibaye mu kanya, Polisi irayitsinze kuri finale muri match nyirizina 2-1. Mbere gato Fazari irangira abantu bose bavuga ati Seriforoje ikipe iri ku murongo arayitwaye izagera kure, abakinnyi bamenyeranye nta muntu uzayihagarika itaratsindwa, yikoje muri Mapinduzi isezererwa na Murandege. Ngana na Seriforoje nimugoroba namubwiye ngo bila yawe wowe yikoreye ikitwa auto evaluation, wowe ubwawe wikoreye isesengura uyibona ute. Yavuze ngo nimbi, ubwe mu magambo ye yavuze ati bila yanjye nimbi kandi koko nimbi. Reka mfate ino sezo gusa. Aperi yatangiye kuri Super Coupe na Rayon irayitsindwa, icyo ni igikombe Aperi yavuyemo. Nituzajya tuvuga igikombe mujye mumfasha mubare tuvuge ngo rimwe. Aperi muri Super Coupe na Rayon Sports yaratsinzwe 3-2. Kabiri. Iyo ni rimwe. Cyari kuri rimwe. Aperi yahise ikina igikombe cy'Amapinduzi Cup iratsindwa kabiri. Aperi yakinnye igikombe cy'ubutwari iratsindwa gatatu. Aperi yakinnye igikombe cy'amahoro iratsindwa kane.
ariko ntimwibagirwa ko nanone APR mu ntangiriro yatsinzwe n'ikipe ya Pyramide 6-1 muri Champions League nabwo APR yaratsinzwe atanu APR sizirwe mu bikombe bitanu mu gihe kitangana n'amezi 8 n'ikintu gikomeye cyane icya kabiri coefficient buri gihe ahantu tujya tugenda tukabigarukaho tukabivuga n'ejo KNCS yarimo aravuga ngo nitangazamakuru namwe mikebuke bien sûr nta rwego na rumwe rudakwiriye kwikebuka muri umupira wacu ariko aba bakwiriye kwemera ko abantu igihe cyarageze cyo ko abantu bagomba kubwizanya ukuri abanyakuri nuko biza kurangira ariyo babaye abanyabibazo ariko ubusanzwe ukuri ko kw'ibintu nibihari izo zose twavugaga ni fact nibimenyetso bihari bifatika ntagari bya bindi wajya kubwira umuntu ngo avuge ngo ni widi numvise babivuga cyangwa nakuye ahantu ku muhanda ntagari ibyo byaganiriwe mu muhanda ntagari ibyaye ni ibintu bigendeye ku bimenyetso bifatika iyi kipe iciriritse ikaba ijya mu marushanwa mpuzamahanga igatsindwa umwaka wa mbere wa kabiri wa gatatu wa kane wa gatanu wa gatandatu wa karindwi wa munani koefisiye yayo iba iri hasi iyo iri hasi rero aho umupira uyoborerwa hariya mu misiri muri kafu ikipe nkuru nayo yifatira icyemezo ese ntabwo muzi ko mu bizamini bya leta kera n'ubundi ariko n'ubundi niko bikimeze amakipe amashuri akomeye aremereye yabanzaga gutoranya ndatoranya Ruganzu watsinze neza ntoranye Iberi ntoranye Ruvuyanga hanyuma andi amashuri asigaye reka tuyashyiremo bano bana bari average nabo bagende bajye kwigayo niko muri kafure ko bimeze ngo piramide rego ya leta gashumura muri East Africa ngo muri East Africa ngo munyihere ka buma muri tafata amakipe ya ati atari ati bayita gute ati ati maze imyaka ingahe yari ngo ni frambo dore soka buri munsi ati kagera he ikagera he ati reka datitsinda ikipe mu Djibouti bwa kabiri gati gwata munyihere yo ati kwanza nzana banze nzana banze yo cyane kubanza ni yo vias kwera we biro vias kwizigira ko kuri ko ofisia iri kuri turi kuvuga karite niba rero APR iri muri hechekiro izatoranwa imamvu irimo rero izatoranwa izatoranwa n'ikipe iremere niba mu buryo abakunzi ba APR babibaza ngo kuki buri gihe ngo tuba ku mwarabu ngo tugira ibyago ntabwo ari ibyago no ni formule iranditse mutorwa n'ikipe iremere irabatoranya ibafata muri karite y'amakipe ariko APR yoro kwizigira APR maze iminsi ifite utuntu tw'ukrize rimwe na rimwe turagira ingaruka mu kibuga turi kuvuga ibintu izo karite zirakenewe nibyo ariko hari utuntu tuba dukeneye ko tujya ku murongo ngira ngo mwabonye ko Serif Roger amakuru naje kumenya buriya ni ibibazo byinshi birimo sinjye kubishyira kuri Serif Roger cyangwa se n'undi ni ibibazo byinshi birimo ariko imwe muri krize ikomeje kuzonga ikipe ya APR ni ikibazo cy'ubukapiteni kubera ko murabizi ko Omborega bamwambura ubukapiteni ntabwo Serif Roger yari ahari yari yaragiye mu biruhuko aza bahurira muri Zanzibar atungurwa no kubona kapiteni w'adahari abaje bamubwira ko byagenze bamuhereza undi mukapiteni ubwe ku magambo y'ubwiribuzi bwa APR yababwiye ko kapiteni we ari Omborega Fitina noneho uwo bayobozi bashyizeho ni Claude Niyomugabo aravuga ati uwo bayobozi ni Claude Niyomugabo ariko wanjye mu kibuga ni Omborega Fitina aya magambo arayo yababwiye bivuze iki rero bivuze ngo Serif Roger agorwa no kubona uwakaba ari kapiteni we nyine kapiteni w'ikipe atari mu kibuga bivuga ngo hari ibyo agomba kubwira kapiteni akabibwira abakinnyi ariko ari kuri bande tusha kenshi ntabwo akunda gukina akumva nyine yakaba yafata nka burasa akayambura wa mbense uri hariya akayihereza aho agomba kuyiha kubera ko agomba kuyiha nta nemere kwambara burasari ugomba ko ntiyemere kwambara burasari icyo kintu rero cyazoze cyane ikipe ya APR urumva nyine ikipe idafite umukapiteni iyo niwe mu kibuga nta mukapiteni Serif Roger aba afite icyo ni kimwe mu bibazo bihari ariko ukuri guhari mu ikipe ya APR Football Club ugeze uyu munsi kuri clear ubuyobozi ntibwumvikana na Serif Roger Serif Roger yarabitangaje communication sibyo nta communication iri hagati ya Serif Roger n'ubuyobozi bwa APR Serif Roger n'umbaze niba byaraturutse mu itangazamakuru cyangwa ahantu n'abakunzi ba APR ariko bareba umupira baravuga bati umupira ntugenda bati Serif Roger yicaza abagakwiriye gukina abafana bakuye Serif Roger bamukuyeho icyizere n'amaboko cyane ntabo twaganiraga ejo muri parking cyane kuri stade baravuga ati